Politike y'inkotanyi ministre Bamporiki avuga ko yashoye ibice bigera kuri 300 by'amafaranga y'u Rwanda ati none akabageze kuri miliyari imwe y'amafaranga y'u Rwanda. Iyi ni inkuru wasanga ku kimakuru ya kadomakomu yanditswe ku itariki ya 5 ukwezi kwa 7 2021 ari ku isaha ya 10:00 kugera kuri 22:00 mbere yuko aza gucabwa muri yombi. Abantu benshi bakibaza bati umuntu yashoye ibice 300 akabageze kuri miliyari y'amafaranga y'u Rwanda. Atangiye bagira bati kiremwa muntu aho kiva kikagera yeranira kubaho neza ati kugira ubuzima bwiza amahoro umutekano no gutera imbere muri rusange nubwo haraho kubona ibyo biba ingorabahizi bitewe na politike mbi bituma umwenegihugu atabasha gukora ngo agere kuri iryo terambere. Ati magingo ya abaturarwanda bari kwiziza imyaka 27 ishize babohowe niko byari byifashe icyo gihe muri 2021 atishize bahohowe ingoyi y'igitugu y'ubutegetsi bubi bwavutsaga bamwe uburenganzira ku gihugu cyabo ndetse n'abakirimo ugasanga batabona uburenganzira bw'ibanze burimo kwiga kubona akazi kujya mu myanya y'ubuyobozi n'izindi serivisi. Ati byose byashyizweho iherezo ry'inkotanyi ubwo zabahoraga igihugu mu rugamba rwarangiye ku itariki ya 4 Nyakanga mwaka w'imana 1994. Inkuru y'uburyo umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko Bamporiki Edouard yatangiriye ubuzima ku bice 300 kuri ubu akaba abara umutungo wa miliyari atishobora gusobanura neza icyiza cyo kugira igihugu gifite politiki nziza nk'inkotanyi. Igihe minisitiri Bamporiki mu kiganiro agiranye na Radio Rwanda yavuze ko ibyiza u Rwanda rumaze kugeraho n'ibitegerejwe imbere byose bikomoka kuri politiki nziza ya FPR inkotanyi ari nayo impamvu ababyiruka atuye munsi bafite amahirwe yo gukora bakiteza imbere. Yitanzeho urugero rw'uburyo politiki nziza inkotanyi yamufashije mu rugendo rwe ku buryo rero yibuka neza ko mu mwaka w'2000 ubwo yageraga i Kigali yarasigaranye ibice 300 ariko ubu akaba amaze kugera ku rwego rwo gutunga ibifite agaciro ka miliyari imwe y'amafaranga y'u Rwanda. Ati ni nk'ifumbire iri mu murima ati ku buryo rwa rubuto ruje rwisanga ati rutazuma ati rwisanga rutaguye ku manga. Ati abantu bavuka ikigiriro politike ati bavukiramo ifite aho abo yavunye. Ati kera umuntu yaravugaga ngo navuye icyangugu mfite ibi nibi ati ngirewe nageze nyabugogo mfite ibiceri bitatu gusa. Akomeje agira ati waravuye icyangugu mwaka w'2000 ufite ibiceri 300 ibiceri ati kimwe bibiri bitatu ukisanga nyabugogo ntaso wanyu nta nyogosenge nta nyoko wanyu. Ati mbese uwasanze politike inkotanyi gusa ati na politike ntuzi ko ihari gusa uraje ariko icyo gihe ati yari ihari. Minisitiri Bamporiki yavugaga ko ubwo yarangije amashuri y'icyiciro rusange atagize amahirwe yo gukora ikizamini cya leta gisoza icyo cyiciro no kuva tronc commun kuko igihe ibizamini byabagawe na bagenzi be batanu bari bafunzwe habayeho kubitiranya n'ibisambo ati noneho bafungwa icyumweru cyose baza gufungurwa ibizamini byararangiye. Nyuma yo gufungurwa abo bari bari kumwe bagiye rero gukomeza mwaka wa 4 ariko bajya mu bigo byigenga ariko kuri Bamporiki we ngo ntabwo ariko byagenze kuko agifungurwa hahise afata inzira yerekeza i Kigali. Kuza i Kigali kwe ariko ntabwo ari uko yari afite ubundi buryo ahubwo yaraje gushakisha umuhanzi Munyenshoza Dieudonné Mibirizi kuko ngo bari barahuriye mu marushanwa y'ubuhanzi n'ubusizi ubwo ngo yari yiteze ko naramuka amubonye ariwe uzamufasha muri ubwo buhanzi. Ati nza kumushaka ngo numve ko nagira ikindi kintu mpindura kuko kwiga ati byari binaniranye ariko mu by'ukuri ati nsanga hari politike ati nkajya ngenda mbona ibintu uko rero mbonye amahirwe ati nkajyamo cyane cyane by'ubuhanzi ati by'ubusizi ati nza kwisanga ndo umuntu ati kubera politike hari uri kugenda yinjira ati mu bwiza abwateguwe ati ntabinzi. Yakomeje agira ati ufashe umuntu ufite ibiceri 300 mwaka w'2000 ubwo hari n'abandi bantu ati bari muri Nyabugogo ati bafite amakarito y'umunsi bafite amayetaje kuko ati ndabafite ati mfite umuhungu w'inshuti yanjye wacuruzaga ikarito Nyabugogo ubu afite za miliyari ati kandi yaracuruje. Minisitiri Bamporiki avuga ko binyuze muri iyo politike nziza iha amahirwe abanyarwanda bose yaje kugirirwa icyizere agahabwa inshingano na FPR inkotanyi ikamutuma gukorera abanyarwanda. Ati ariko njyewe kubera ko nakoze ubuhanzi bumpa amafaranga ati bigeze hagati atangiye kuba menshi ati njya muri politike numva biranejeje kuba umuryango inkotanyi ati wantuma gukorera u Rwanda ati noneho mu buryo bw'akazi ubihemberwa
Atariko niba ufashe ibintu Bamporiki atunze ukabigurisha sha ntabwo waburamo miliyari pe. Akomeje agira ati noneho ugiye gushaka umuntu yahemukiye yagambaniye yibye ngo abigereho ati byakubera ubushakashatsi watakazamo amafaranga gusa ariko ntabyo wabona te kandi nta nyirasenge nta nyirarume ibiceri 300 yasanze hari igihugu gifite politike ituma umuntu utekereza ko yabaho. Icyo gihe Minisitiri Bamporiki imyaka 38 y'amavuko yavugaga ko bitewe na politike nziza ituma abanyarwanda bahorana icyizere cy'ejo hazaza kandi bitarigeze bibaho. Ati nawe afite icyizere cy'uko azajya kugeza imyaka 50 iyo miliyari afite yarongutse izindi nyinshi cyane. Ati ubyoroheje ati nashoye ibiceri 300 muri politike nziza none ubu maze kungukamo miliyari kandi ku myaka 50 zikwiye kuzaba zirenga zigeze mu icumi kandi zo mu nzira nziza. Ati wasobanura yaba kuri televiziyo na radio avuga ko kugira ngo ibyo byose rero bigerweho icyo byamusabye nta kindi uretse kwemera politiki y'inkotanyi akemera ko ihari ndetse no kuyikoreramo. Ku rundi ruhande ariko Bamporiki yavugaga ko gukoresha neza amahirwe yagiye abona aturuka muri ya politiki byakomeje kumufasha kugeza ku rwego ageze uyu munsi. Atanga urugero rw'uko muri 2008 yagiye marushanwa yo kwandika filime muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika icyo gihe ngo yaratsinze bamuha miliyoni zirenga 20 z'amafaranga y'u Rwanda araza azikoresha neza ari rimara yirinda kwishimisha ndetse no kuyasesagura. Ati kindi nk'abantu bakiri bato abakurambere bacu ntabwo baryaga imbuto niba ibiceri 300 byarambereye imbuto. Ati narihanganye ndayibiba tinejeje ndongera rero mbika imbuto. Ati ndibuka muri 2008 mba uwa mbere muri Amerika ati mu bintu byo kwandika filime bampembye $30,000 y'amadolari sinakuramo n'igiceri cy'icumi ngo nisengerere fanta ya orange. Ati mera nkaho nyahawe nanjye. Ati ndayabiba akomeje agira ati ariko ibyezemo ati uyu munsi nanjye ndeba nk'icyo cyemezo. Ati nafashe cyo kutagura ikibanza cyo kutagura ivatiri cyo kudahamagara abantu ngo twishimire ko nabaye uwa mbere muri Amerika. Avuga nti aya mafaranga ngiye kuyabika ati niyera azere narumba zarumbe. Minisitiri icyo gihe Bamporiki yavugaga ko nubwo byagenze gutyo agahabwa akayaba k'amafaranga angana atyo muri 2008 bidakuraho ko mbere yo kujya muri Amerika yabaga mu nzu y'icyumba kimwe yishyuraga $5,000 y'amafaranga y'u Rwanda aho yabanaga n'isafuriya igitanda imbabura n'utundi dukoresho twe twose mu cyumba kimwe. Ati noneho wabona miliyoni 25 ntuterwe n'ikintu kivuga ngo jya kuba mu nzu y'100,000 ukemera kuba muri ubwo buzima kugira ngo rero icyo kintu kitubere imbuto. Ati yo rero wamaze gutekereza ko hari icyo ushaka kugeraho ukareba icyo ukeneye ngo ukigereho ugatsinda. Ati noneho ngo hadacura ejo ugerayo. Ngorane tugira ati nuko hari igihe none hacura ejo atariko iyo wagize amahirwe ejo hashize. Ati nihabe hacure haracuze none. Ati none ejo hashize ugakomeza rero kubibyazamo icyo wabibira ngo ejo hazagerweho ejo uhagera wemye. Ati ngira nuko byagendekeye. Ati nanze ko nanone hacura ejo. Ati nzahora nanga ko none hacura ejo. Ati niyo naba nzi ngo ejo ubuzima bwanjye uzarangira sinzemera ko none hacura ejo kuko ejo nzahasigira abanjye. Ministre Bamporiki kandi yavugaga ko ibanga yumva ryakoreshwa n'abakiri bato ari ukuba intasi. Ati bakamenya aho batuye ingorane zihari n'uburyo bashobora gufata za ngorane bakazibyazamo amahirwe yatuma batera imbere bagateza imbere n'abandi bityo za ngorane zikava zivuyeho.